byabaye kwa gatandatu hari kwa gatandatu twari dukundanye imyaka ine twari dukundanye n'uba twakundanye ari umunyeshuri sambire nk'uko mbivuze kwari ugusezerana mu murenge wa Rwumiyaga hanyuma gusaba no gukwa bikabera iwabo Matimba hanyuma gusezerana bikaza kuba mu mujyi Nyagatare yuko vision ministries nena ko ibihumbi 500 kandi mwibye 500 twari twabanje kubivugana n'umukobwa urumva umukobwa ubushobozi nari mfite yarabuze ambwiye ati ni 500 ngomba gukwa ati kuko inkwano iwacu bakwa ntawe baze guciye wowe wigire ntako azibona urumva twaguye mu kantu barabazatse nibi zo nkwano ari nkeya kuki mutabigaye mbere biteza rwaserera baranamubaza bate se byibuze hakorwa iki aho kugira ngo ubukwe gute aravuga ati twebwe ubundi uhabwa umukobwa ba koza amakosa yo kwakira inkwano bataduhamagaye nk'umuryango twe nk'umuryango rero twabihagaritse dukeneye nka kwanza nta n'ubwo dukeneye amafaranga nka zingazi eshanu byarantunguye byambere n'umutwaro yewe n'ikibazo kinandemereye kugeza n'izi saha kugeza ubu banyemereye ko amafaranga busa bagomba kuyansubiza ariko abo mukobwa bakavuga bati umuryango niwe wabyanze ariko natwe nk'iwabo mukobwa hari ibyo twari twateguye kandi amafaranga yarakoze bampaye itariki twaramuhamagaye twumva nimero ntago iriho twagomeje guhamagara biranga ariko bigezeho duhamagara nimero zo mu muryango wabo baratubwira ngo umukobwa yabuze ese yabuze mu ruhe rwego byagenze bite banga kuduha amakuru bigezeho ubwo byari mu gitondo saa 12 kuko twagombaga kujya gusezerana mu murenge isaha y'isambere n'indi mihango igakomeza byakomeje gutyo rero birinda ubwo byagejeje ku isaha ya saa 9 abo mukobwa bari bananza yuko tujyayo bigeje ku isaha ya saa 9 turi gukora tujyayo hari nk'abantu batanu turagenda tugezeyo bagumya kutwemerera yuko umukobwa bamubuze ya urumva yarabimbeshye nkabyo mu biganiro koko harimo nkubona byibuze wambara uniforme na rimwe nkeneye ko kubona wambara uniforme ate wapi simbikunda kwambara uniforme ntari mu kazi nibwo noneho twatangiye guserera bwira ubundi ni iyihe mpamvu ngwino tubane niba iwanyu barabyanze ingeneye dukundana ntabwo ari iwanyu bazaza kutwubakira ajya mbwira ya byagira ingaruka mu kazi imiryango yaza kuhankura byaba bibi urumva niba yarambwiye ko bizagira ingaruka mu kazi nagombaga kumwumva ariko igihe nari maze kumenya yuko akazi yambwiye atari ko akora nagombaga noneho kumupureshinga bishoboka ndamubwira nkeneye kubona icyemezo na kimwe kingaragariza yuko koko ukora mu gisirikare umusirikare hari ku itariki 18 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2021 uyu nguyu nyine turimo ubwo hasakaraga inkuru mu bitangazamakuru bitandukanye ku musore ku munsi w'ubukwe bamubenze burundu ubukwe burapfa bamujijije amikoro make uwo musore rero niyo twabashije kukuzanira uno munsi kuri Apple Rwanda Radio TV kugira ngo tuganire nawe mu buryo burambuye aduhe inkuru irambuye reka tumuhe karibu atubwire iyo nkuru irambuye yababaje benshi ariko inatungura benshi cyane kubera ko burya kubengerwa ku munsi w'ubukwe umunsi wageze umugeni atarakubwiye mbere ati reka tubireke ahubwo agahitamo kubikora kuri uwo munsi w'ubukwe turabasha kugira byinshi tumenya byatewe n'iki kubera iki ese uyu munsi
umugeni w'umusore bimeze bite reka tumuhe karibu aramutse neza ya nibyo koko azine yange nitwa niyo mungere Jeremy akarere ni Nyagatare umurenge ni Nyagatare akagari ni Barija Barija tangira ro tuganira utubwira inkuru wabyita uko bishaka gusa nibyago ariko kurundi ruhande bikaba namahirwe kubera impamvu ndi buze kubabwira mu iki kiganiro ya hari ku itariki 18 z'ukwezi kwa 9 nubwo nari mfite ubukwe twariteguye koko ku munsi w'ubukwe ubukwe bwarageze turitegura mu gitondo tugiye kujya kureba umukobwa twaramuhamagaye twumva nimero ye ntagiriho twagomeje guhamagara biranga ariko bigezeho duhamagara nimero zo mu muryango wabo baratubwira ngo umukobwa yabuze ese yabuze mu ruhe rwego byagenze bite banga kuduha amakuru bigezeho ubwo byari mu gitondo saa 12 kuko twagombaga kujya gusezerana mu murenge saha isambere n'indi mihango igakomeza byakomeje gutyo rero birinda ubwo byagejeje ku isaha ya saa 9 abo mukobwa bari bananza yuko tujyayo bigeje ku isaha ya saa 9 turikora tujyayo hari nk'abantu batanu turagenda tugezeyo bagumya kutwemerera yuko umukobwa wamubuze ariko bigezeho se wabo niwe waje aravuga ati twebwe tusibye n'ibyo n'amafaranga mwakoye ntago ashobora guhagurutsa umugeni muri uru rugo ariko aho ngaho nta guciye mu ijambo umugeni mutangira kumubura hari sangapi utubwiye ko mwagezeho ku isaha y'isaa 9 z'amanywa mwatangiye kumubura sangapi tutangira kumubura telefone ye itari gucamo igitondo cyose ntago yacagamo kuva mu igitondo cyose twamamagaye telefone ntago yariho mwirirwa mutyo mu muhamagara ya ari urumva twageje mu masaha moya n'igice nibwo twafashe umwanzuro wo gushaka nimero z'abandi biwabo tubahamagaye batubwira ko bamubuze ariko nyuma tuza kuvuga se abantu niba badashaka ko tujyayo niyihe mpamvu batashaka ko tumenya niba yanabuze koko ngo dufatanye kumushakisha bagatubwira ati se muraza mujya he umugere muje kureba ko adahari muragira bigende bite nubwo twagiye rero ku isaha y'isaa 9 yego ise wabata amafaranga mwakoye ntabwo akura umugeni hano barabikubwiye nk'umusore wari wakoye wari wakuye amafaranga ngahe akibikubwira ugumvishije bimeze biti ya naye nakuye 2500 kandi mwibyo 500 twari twabanje kubivugana n'umukobwa urumva umukobwa ubushobozi nari mfite yarabuze ambwira ati ni 500 ngomba gukwa ati kuko inkwano iwacu bakwa ntabwo azi guciye wowe wigire ntabwo azibona ibyiza rero ni uko nagira nkivugana n'ababyeyi banjye nkabwira n'impamvu hanyuma bakakira inkwano nuko byagenze inkwano nayo nakwe ni sengisabire ise waba arabikubwiye akibikubwira wumvishije bimeze bite ubwo icyakurikiyeho ni iki sigiye abibwiye gusa mu bo yabibwiye ntange nari ndimo birumvika urumva twaguye mu kantu barabazatse niba izo nkwano ari nkeya kuki mutabigaye mbere biteza rwaserera baranamubaza bate se byibuze hakorwa iki aho kugira ngo ubukwe gupfe aravuga ati twebwe ubundi uhabwa umukobwa bakoze amakosa yo kwakira inkwano bataduhamagaye nk'umuryango twe nk'umuryango rero twabihagaritse dukeneye nka kwanza nta n'umwe dukeneye amafaranga nka zingahe eshanu
inka eshanu nizo baguciye bakubwira ko badakeneye amafaranga 500,000 hakurikiye hicya amafaranga barayagusubije byagenze bite ah kugeza ubu banyemereye ko amafaranga bagomba kuyansubiza ariko abo mukobwa bakavuga bati umuryango ni wabyanze ariko natwe nk'iwabo mukobwa hari ibyo twari twateguye kandi amafaranga yarakoze bampaye itariki amatariki 25 zo kwezi gutaha ariko bazamusubiza 500,000 bari kubuye barataha baratashye ubukwe babupfuye buryo ya twaratashye numvikana twakwanze twavuye batwemera yuko inkwano zacu bazidusubiza turataha bukeye rero nibwo twakomeje ibyo kugira ngo dusubizwe ibyo twatanze ariko imiryango irumvikana ariko ubona wenda nta bintu bya rwasereya nabo bakeneye gushyiramo baremera kuyasubiza amafaranga ababwira ibindi byakoreshejwe ku ruhande bakakubwira ukuntu nabo ibyo byabatunguye atari ko bari babiteguye baraguhakaniye baguhakaniye yuko ubukwe butakibaye watanze inkwano nkeya 500,000 watanze mu mikoro yawe wabyakirute muri wowe ya urumva byarantunguye byambere n'umutwaro yewe n'ikibazo kinande mere kugeza nize saha nibirumvikana ni ibibazo nta kundi nagomba kubyakira nagombaga kubyakira muri gihe nkagerageza kubyakira nyine ariko ari gihe bavuga ko iyo umuntu ahuye n'ikibazo gikomeye bifata igihe kirekire kugira ngo abyakire muri we dusangize mu buryo bwo kubyakira mu mutima wawe wumve ko umugeni yakwanze wumve kuko yateguye bwanze neza burundu tubwiye byabaye kwa gatandatu hari kwa gatandatu umva ku cyumweru niri waho ngaho meze nk'umuntu ufite ikibazo birumvikana nta n'umuntu twavuganaga icyo gihe ya nari ndyamye ubwo rero kuwa mbere mu gitondo nibwo abari bahari batangiye kubishyira mu itangazamakuru ni nabo bankanguye ya kuva umunsi rero nibwo bikigera mu itangazamakuru nibwo nagiye mbona abantu bampumuriza yangane bakanganiriza bigenda biza gake ariko na n'ubu urumva ntago byaba byararangiye burundu ubundi ku bantu bakundanye rero hari igihe bavuga ngo abageni buriya ntabwo ababyeyi batuma ubukwe bwabo butaba ati bati iyo mwabyumvikanyeho mwembi mukundana ntacyatuma ubukwe butaba ariko ku byakubayeho hari ukuntu umuntu yakibaza ati se umukobwa mwakundanye ko atari kuba byibura yaramenye niba ni wabo baranze inkwano watanze ngabe yakubwira ati rero sheri wanjye inkwano barayanze rwose ubimenye wowe mwafata n'izindi ngamba niki ukeka cyaba cyaratumye watarabikubwiye mwari mukundanye igihe kingana iki ya twari dukundanye imyaka ine twari dukundanye n'ubwo twakundanye ari umunyeshuri yigaga GS Rwimiyaga kunanya ari umunyeshuri yarinda ubwasoza arasoza nyine dupanga ibyo dupanga iyo wajya kongeraho n'ishuri rimwe ry'umwuga nyuma aza kumbwira ko hari n'ahandi agiye ariko nyuma naje gusanga nawe ari ibintu byo kumbeshya yagiye ashyiramo RDF mu gisirikare yakubwiye ko yagiye mu gisirikare ariko nyuma usanga yarakubeshyaga ariko ko yambeshye nabimenye inyuma ubukwe bwaranapfuye
kukurumva iragiye amara umwaka uyu mwaka yamaze nta telefone itariho ahishyiriyeho nyine birumvikana arambwira ati umuntu ariko kwase ntako telefone biriho atari ko ngomba kuza tugahita dukora ubukwe narabimwemereye numvise nta n'ikibazo kirimo binacimishije umuntu twari tumaze icyo gihe nari nkeneye kuva mu ibyo ngibyo nkaba ku rugo ariko turabitegura yewe no muri bije y'ubukwe twari twapanze nibyo twari twabishyizemo yari yambwiye ati hari amafaranga batugenera iyo umuntu yubatse urugo hari ayo batugenera twapasinze nyine anyira ku buryo ki hari aho amafaranga azava urumva nari mfite ubushobozi buke nambwiye ati tegura ubukwe turabipanga turicara turabipanga turabitegura freshi haza ikibazo cy'amafaranga nibwo yasangaragariza ibyo ngibyo arambwira ati amafaranga azavanga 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 aha ko muri RDF bayatanga ko muri RDF bayatanga aho ngaho rero biratuma nabwo twibaza ikintu ko mwari mugeze umunsi wo gukora ubukwe ubwo hari hashize umwaka mutabona namwe abupangaga mute ya hari hashize umwaka urumva ibyo guhita dupanga ubukwe twabipanze avuyayo we yari yaraje agarutse akubwira ko ari umusirikare mutangira kuwupanga aha komeza rero tubwire ya urumva yarabimbeshye nkabyo mu biganiro koko harimo nkubona byibuze wambara uniform na rimwe nkeneye koko kubona wambara uniform tewa pisi ndikunda kwambara uniforme ntari mu kazi ngomba kujya nambara uniforme ndi mu kazi igihe ntari mu kazi ndi umuntu usanzwe nta mpamvu yo kwambara uniforme urumva nta mpamvu yo kumupresha yari ihari numvaga yuko ari byo akeneye none se waje kubwirwa n'iki ko yakubeshyaga wavumbuye ko yabaga hehe muri icyo gihe cy'umwaka yakubwiye ko yari ari ku ikosi rya RDF ya nyuma aho ubukwe bupfiriye naje kugenda nakira amakuru ya bamwe bo mu nshuti ze bambwiye batari ko runaka nabwo yatubeshyeye ko yari araha ariko ari amakuru dufite yuko yabaga ku Gisenyi ndabikurikirana neza nza kumenya ko hari hari ahantu yigishuri ry'imyuga ikibungo nza gukurikirana neza numva bampa makuru yuko no muri icyo gihe yambwiraga ko yagiye yigiza kuhaza aje gufata certificate yo koko ikindi gihe biga abandi bazifasha adahari certificate yagiye rero nza kugenda nkurura amakuru menshi anyereka yuko koko ahantu atariho yari yaragiye amakuru nyayo rero naje kuyahabwa nawe nyiri ubwite arayampaye rika yampa ku bwa burembe ariko nabanje kuyahabwa na nyirasenge naramwegereye arambwira ati rero byari byiza yuko ubu umukwe wacu twari tunakwishimiye rwose cyane ariko niba bitarakunze ntibyakunze mubajije impamvu ibyo by'igisirikare arambwira ati rwose nanjye igihe yatabaga inaha nari nzi yuko ari hari kuko niyo makuru iwabo baduhaga ubwo rero inyuma aje nibwo naje kubimenya yuko atariho yari yaragiye ahubwo yari ari muri famiye ariho yabaga ngerageje kumubaza impamvu ibyo ngibyo byabagaho bakabimbeshya arambwira ati icyo ni igisubizo umukobwa akakwihereye umukobwa rero nibwo noneho twatangiye kuserera mbwira ubundi ni iyihe mpamvu ngwino tubane niba iwanyu barabyanze njye nawe dukundana ntabwo ari iwanyu bazaza kutwubakira ajya mbwira ya byagira ingaruka mu kazi imiryango yaza kuhankura byaba bibi
urumva niba yarambwiye ko bizagira ingaruka mu kazi nagombaga kumwumva ariko igihe nari maze kumenya yuko akazi yambwiye atari ko akora nagombaga noneho kumupreshinga bishoboka ndamubwira nkeneye kubona icyemezo na kimwe kingaragariza yuko koko ukora mu gisirikare umusirikare ati wapi byose ngombwa ndamubwira ngomba kubimbwira bitaba ibyo ikirego nkazakijyana hejuru hanyuma nkagaragaza n'impamvu wampaye niba koko unarimo uri mu gisirikare uri umusirikare koko ubwo bizamenyekana ababakuriye barahari kandi uko biri kose n'amategeko abagengura yaze uko bizagenda yahabonye bikomeye rero nibwo yabinyemereye arambwira ati nakubeshya mbabarire nta kindi nagombaga gukora nabuze icyo nkora hagati aho ngaho ariko umugeni wawe yitwa nde amazina yitwa Gloria Uwineza Uwineza Gloria yego Reka turebere nyuma yaho reka turebe nyuma yaho ubukwe bupfuye wowe n'umugeni wawe mwagombaga kubana mwakomeje kuvugana buri wese acinzira ze undacize ibimeze bite yabo nta kintu tuvugana ibyo nta kintu twabivugana nkeka ko nayo byamuteye isoni kugumya kumvugisha ariko kugeza ubu nanjye nyuma ubukwe bugipfa numvuga yuko uko bizagenda kose ibibazo bizakemuka tukabana ariko nje kumenya yuko nawe yashyiragamo amacenga ntago nese numva yuko ibyambwiye byari ibinyoma nese numva yuko ibyambwiye byari ibinyoma mbese sinzi ngo iwabo mukobwa kugeza ubu niho byaturutse cyase byaturutse no ku mukobwa we nyirubwite kuko nasanze igihe cyose twabanyarankinaga sibyo ibyo nari nzi ariko nasanze yarankinaga kugeza ubu ngubu ntituvugana ntabwo tukivugana na nimero yakoreshaga yari imbaruyeho nayo narayimwambuye ese Jeremy ubu ngubu hari igihe nyine umuntu ababara ariko uracyari na mutoya ufite imyaka ingahe 26 ufite imyaka 26 uracyari mutoya ntari rarenga hari n'abakobwa benshi ubuteganya kongera gukundana urateganya iki cyangwa umutima nturakira ya ubuse ndavuga ngo mfite gahunda yo gukunda cyangwa mfite ubu turi mu rukundo kuko ibyo ntago ari cyo gihe cyabyubungubu muri jye ntago ndiyakira neza ngo numve ibyambayeho ku buryo nshobora kugirira icyizere buri mukobwa waza nsanga ngo mugirire icyizere tujye mu rukundo gusa nkeka yuko igihe kizagira birangire hanyuma nsubire mu buzima busanzwe none se Jeremy mu miryango yanyu yari imiryango ituranye Nyagatare cya oya jyewe ubwanjye narerewe Nyagatare ariko ubundi imiryango yanjye aho mvuka ni Nyamata mu Bugesera umukobwa rero urumva niba narakuriye Nyagatare Nyagatare nagiye mfite imyaka 10 kuzamura kugeza ubu ngubu niho mbarizwa cyane kurusha uko mbarizwa mu Bugesera none kuri kote y'imiryango yabo naho ibyo kuvugana byahise bihagarara burundu icyo utegereje ni amafaranga y'ibihumbi 500 bwo gusubiza icyo ntegereje ni amafaranga natwe twakubwira tuti rero komeza wihangane burya umuntu yitiramo ibyiza hari n'igihe bigerageza kubishaka bikanga cyangwa bigakunda ariko burya nta muntu uhitamo ikibi nta uhitamo ikibi ku ruhande rumwe ndibaza n'ubwo byagenze gutyo narababaye kandi na n'ubu kugeza ku isaha narababaye nagombaga kwibaza ku byambayeho urumva niba noneho twaranakoraga nka bije ingana gutyo sibyo
akavuga ati amafaranga azaturuka ahanga twagombaga hari ibyo twaga haraho nagomba gufata amafaranga nkaguza kuko nabaganze ngo amafaranga azaturuka ahangaha byambanye ikibazo kingwaye cyane ku buryo ntazi niba nzanakigomotora kuko byinshi ndacyabyishyuzwa kugeza ku isaha ariko nanone ku rundi ruhande nashima Imana kuko bwapfuye kuko yonza uyoboza kuba nyuma nkamenya yuko yangirinye gutyo ntekereza ko n'urwo rugo rutari kubako neza ese Jeremy wewe wakoraga ibiki ubundi ndi umutayeri niko kazi kanjye hanyuma dusangize isomo wakuyemo dusangize isomo wakuyemo ry'ubuzima nabandi babyigiraho nubwo nta ubuzi uko buri buke cyangwa se kiri buze gukurikiraho ariko amenye cyahise ariko buryo ari nicyo byakigisha abantu isomo akuyemo niri ya isomo rero narubwo ndacyaribona reka ntago ndarikuramo ngumvuge ngo inararihamye niri isomo nakuyemo kuko nubwo ndacyari mu ishuri ndacyari kwiga ariko icyambere kwizera cyane ukarenza niba ukundanye n'umuntu ugomba kumenya yuko ari umuntu ugomba kumenya ko atari marayika niby'urukundo nta kiguzi rusaba kandi mu rukundo hagomba kuzamo kwizerana ariko hari ukwizerana ariko hari no kurengera icyo twakagombye guhagarika rero kugeza ku isaha ni ukurengera mu rukundo waramwizera urarengera ya nararengere niko mbitekereza twasoza ikiganiro se hari ibindi tuganira icya mbere ni ugushishoza gushishoza urugo rwiza umuntu aruhabwa n'Imana kuko urumva nibyo mvuga kwizera uyu maranye umuntu imyaka ine uburyo mamaze no kwizerana bihagije ariko nanone ugomba kumenya ko umuntu ari umuntu niba hari ibyo ugomba gukurikirana ukabikurikirana neza ukamenya niba amakuru arimo hari ubukwe bwinshi bugenda bupfa ukumva ngo ye nyemereye amafaranga none ntiyayamuhaye ndetse ibyo bigomba no guhagarara mugomba kubwizanya ukuri hakiri kare kugira bitazari bibarinde kuzasenya ubwo burya ntekereza ko nta muntu uba ku rugo ashaka gusenya rero icyo naha kugeza ubu ni ugushishoza bakamenya bati umuntu ngiye kubana nawe ni muntu ki ndetse bagaca no hino ku buryo amushaka azi neza ngo kuri nuko azi ngo bimeze gutya umuntu tugiye kubana n'uyu wateye gutya akunda iki ya hanyuma hari ikindi rero nshaka kukubaza kuko ubukwe buba butandukanye hari ugufata irembo hari ukujya mu murenge hari ugukwa no kujya mu kiliziya uwo munsi ubukwe mwari mufite bwari ubuhe ubwo mwari mwararangije hari intambwe imwe mwari mwararangije ubukwe bwari buhari bwari ubuhe sambire nk'uko mbivuze kwa rugusezerana mu murenge wa Rwimiyaga hanyuma gusaba no gukwa bikabera iwabo Matimba hanyuma gusezerana bikaza kuba mu mujyi Nyagatare yuko vision ministries Jeremy reka tugushimire kwafasha umwanya wawe ukaganira natwe kandi reka tugushimire kwafasha umwanya wawe ukaganira natwe kandi tukwihanganisha ejo uzongerwa n'undi mugeni dore abageni benshi barakoze cyane kandi Imana ikomeze kugirire neza yongerehe n'umutima wawe byishimo reka rero namwe tubashimire mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro twagize ngayo nguko araha inama abitegura gukora ubukwe kwitonda mu gashishoza ariko natwe twabagiraho inama yo kugerekaho gusenga ni Apple Rwanda Radio TV murakoze cyane Imana ikomeze barinde kandi bagire neza n'ababaye mwese mukomeze mwihangane ubwo no munsi byaba bimeze nabi ejo byagenda neza we never know only does God know mukomeze mumere neza ciao.